Hey fam, ni se komeze neza, twashimye Imana kwa zisikanos. Kandi sore ko twari tumaze iminsi myinshi nta bikorwa tubagezaho, natwe si twe twari tumaze igihe tutameze neza, ariko twagarutse, twagarukanye ibikorwa byinshi. Njye nk'ibisanzwe ni prank, nta kitari kijya kiyonzara hano. Iyo nje mukamenya ko ari prank, kandi ishyushye. Mu kanya twari turi hano nyine tumaze gufungura ifunguro rya nijoro, twari twicaye mu ntebe turi gutera sitori tutajyanye komantinga koma basire kwin turi kuvuga nyine ku bakobwa nyine mukunda kwita basire kwin mbivuze gutyo mwese muratumubyumva. Then nyine dukomeza kubivugaho noneho kaba yarangiye mu cyumba sinzi nagiye gukora ndi nyirabitekerezo atagiraga ati agiye kuza naza ndamuhamagara mbwiye ko mushaka mwereke ifoto y'umukobwa ubwe nyine nari ndi kureba hariya nyuma yuko agenda mubwira nti nkeneye kubaho mu buzima bw'uyu mukobwa nyine bakobwa baba bafite amawiga arenze amashakoshi agezweho yose bagomba kuba bayafite kandi mu by'ukuri si ukuvuga ko wenda iwe atabimpa byampa biranyuza ariko nyine ni prank ngiye kumukorera ngiye kumushyushya umutwe muri iri joro ararumirwa ndamubwira ati nanjye nkeneye kubaho uko nkeneye kumera uko nkeneye gusa nyine umva turaba turi kumwe namwe murabibona nshaka ahantu nkwereka mikoro na kamera kugira ngo atabibona. Nayisetinze iri kure isura irimo utari kubona neza kugira ngo nawe naza ariko ari kugaragara neza kandi nayishyize ahantu hakonje kugira ngo ataza kuyibona asigaye nkeka kirekwa ngiye kumuhamagara pe ngiye ntangira kumwereka amafoto y'umukobwa hano nabonye. Ben! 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 Ce? Turazi. Ntakimba. Ntazamutse n'ubundi ndabizeka. Ndetse wowe ntabwo byakubaho. Ubu n'umuntu ari kuba mu buzima bwawe. Wowe nyine sije. Nyine aba mu buzima nakwifuza kubamo nanjye. Nakwifuza? Ntabwo zose ari zose twifuza zose niko tubibona. Oya. Ariko tugerageza kubona uko twifuza. Waragerageje nyine no kubaho. Nu am văzut.
cumva. Scanamuguzi. Nango na muguzi, andalo ni kuleva. Mwili na yo. Mwafoto yo isi yo ni kuleva. Eche maate, hiyo yo. Mbana ya nchi. Mba wigi, wigi ndakubwiye ngo wigi iyo mukobwa ayigira. Mwiza gute? Ndamubwiye. Abandi bana. Bantu umwana uri igisheke? Ese nanjye baramubona. Mana mushaka kubaho. Noneho amafoto afite. Mushaka kubaho nk'abakobwa bari kuri Instagram. Abakobwa bari kuri, njye sinkiba hose. Nyine mbese lifestyle babayeho ubushaka ntari ibaho. Iyo yo ngo utayifuza pe. Ose se bava hehe bakora iki baba ari bande? Hafi nubwo afite umugabo umukunda. Senda kwanga. Ese kutajya unkorera nk'ibyo. Yo presha, presha yo kuri Instagram sha na TikTok yo bene. Na bene presha na. Za sara. Ni mukobwa nge njye muri wangumba nanyo no guhaka amafoto ye. Guha aho hasa. Bakwa nzi kiza. Ana yaza kwa gore aba bahifu mu kwa bahari. Na usa ni ndako ifoza kuba mu bitsi. Oh, kumbaye. Ubaye onani? Vai ou não? Vai ou não? Não, não, vai ou não? Não, não, vai ou não? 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 Abandi ejo mu naba wanya dana bamuha imodoka seke ngo imodoka ushaka imodoka nta modoka nshaka ushaka iyi imodoka nshaka nyine ndabizi ko aka kanya utahita ungurira imodoka nkuko mbishaka ariko byibuze ukanka nyine nanjye iby'abandi baba ibiki nyine uretse kutabivuga nibyo ushaka iyi wumva wabayeho nabi Negute na mai bună aici. Oare m-am bună? Ui, de o zi m-am bucurat de tân. Oare mai e bună? O fati m-am bucurat de tân și rog mult. Oare m-am văzut m-am bucurat de tân? Aibio, aibio bireți. O multă sos, o putere mi-a bicine m-am bucurat de tân. Hm? E până ui, ui un copac mai am mai. Eu am deschis eu am mai mult doc. Urukumva uyu mukobwa ushaka koshe yose igezweho njya nyuma mubona ariko wowe niyo besa uyu muriro uguseke ntabwo ntashaka koshe ugira reka kuko waza ntashaka koshe ugira nanjye wanahambara amawigi y'ibihumbi ijana mbese uzarwaye uzawurora hano warwaye aba hose si umubiri bitwaye iki kurumva presha Se foi frente ao meu coração, não há obra no meu gawa, divas. E ele roubas. Quando uma pressa, uma noite de um muto. Ah, e ele não é se a roubas e o mundo não é infuso, a culpa não. Não, né? A roubas e ti. O mundo é infuso, que não é nada, a roubas é infuso, chega lá de correr. Não, não, já tem de correr, eu botei. De correr, eu botei, andar de novo. Tem um ano de coco, eu quero ver frente ao meu coração. Não, não, eu vou fazer no meu gawa. Não, não, eu vou Mwiba mkuli hui mpino yita mfungu wa mtu. Kuiba sekuwa kuhu hui uzi. Uzi wa mchumi na witano. Nisawa tukwe kuwe ndali na hati. Fati wa mchumi na witano. Uzuki ya rilenti enzu. Nungu ya rilenti enzu. Ewa mchumi na hita mfata bigu herezo ishiro kumutu. Uyo mchumi na witano kumbari bidi nchiba na wakuri luka. Izi wiku mfisha. Fitibi. Aho ngaho niho bipfira abandi ba boyfriend babo bitayeho abandi bandi ba boyfriend bandi babagiye mu mapati reka mubaze imyenda yose
kuba araryoshya aho ngaho kenshi nanone abazi ko nka 60% abazi ko n'ubundi kurekana byashoboka anytime rumva naho mu myaka ibiri cyangwa itatu arabafite abandi babica babo rumva ntabwo ari ukuryoshya rero ugomba kubategagereza n'ibiki byose ariko we ngo biki ibihumbi na bitanu nyine gushisha na desi unakabije ibaze ko uri kwanga ibihumbi cumi na bitanu abandi ejo bundi nabanyaziya yaguze wig ibihumbi 200 na by'amanyakenya none wowe unateta juu ya 15k none kuri dakora aziyade ni zangahe ayo yaba yinjiza yose ayashyira he ayo yaba yinjiza yose hari umwana afite ari buriya ngenda mufite se ariko wenda basi se wari wagira umwana uvuge ngo ibyo ngibyo wenda utegereje ariko wenda ibyo utegereje nawe ni nk'uko nawe yaba bitegereje ategereje umuntu abyara ariko ashaka gusa turekana nibyo buri wese si byo akoresha serivisi z'umubiri we cyangwa n'ibyo byose bitewe n'ibyo yinjiza urumva n'amafaranga afite ntabwo wavuga ngo ugiye gukoresha amafaranga yose utinjiza ubu ngubu reba kuko ntukana kwa purakanza ari keza umwana urwanya imerera kukambara nta nubwo wakangurira ntese ubu urabona uwo muntu yambaye iyo atambaye se bitandukaniye no kwambara imyenda kurara karambara ke nta karido basore ngo bishaka ubu kandi nimba hano wabwifunze baba bana bakuye murangira ibi nigeria ntabwo bisanzwe kwara ke nigeria fani nini nshakira ibi nigeria ushaka ba nigeria ndo kubwese ko mbashaka singera niba wajya bamwe bagira ngo amafaranga marenze byose no kujeho ntazi uko babaho ubwo niyo mbese ubundi waje utazi ko nyine bahari tuzaga rero bisokoza uko byogoshe turi kuri njye gushaka ibindi byinshi rindira ntigafatwa abandi bana abandi bana bagiye abandi bana njyenda umwumbati ngenda umwumbati kuri njye byose ntari kubyifuza ntituragera ntabwo ari ukuvuga ngo iki ahubwo wowe ni nk'aho ugenge ibyo ntacyo biba bikubwiye gusohoka ntacyo biba bikubwiye abandi bana bagiye gusohoka muri wikendi kugira gute tutabeshe buri munsi usohoka muri wikendi kugira gute kugira gute ariko itonde wumve aka kanya nifate ngende ngo ngiye muri festival ndatara abanzi bajye baje gucuranga ahantu runaka urumva wikendi ya mbere ngende nirirwa namiriza nsa nkaho ndi kuramya ngo umuntu nyine ngo yaje kararirimba ndi kuvuza induru umuhogo wumye ngo yaje si ngombwa ko umuramya ariko nyine ngaho kari ka abandi bagiye natwe tukagenda kugira ngo ukurikira abandi bagiye mu ngendo atagira nk'ahantu atajya asohokera ngaho bamujyanye za Amerika ngaho nubwo yogenda akagenda no kundi mu buhungiro cyose ari gutwaye iki wowe hano hirya rusambu utahajyana kugira gute ni iki rusambu wowe urya hano utahajya njye mbayeho mu buzima butari ubwanjye butari ubwanjye niba ariyo nkoko reka nkwazi inkoko wowe urya inkoko wowe urya rusambu si byo hano wabaza amafaranga kuvuga ngo ujye kugura inkoko ese wowe ujye ugira ngo ibintu byose no kurira mu nzu ibintu byose kurira mu nzu n'ibijya hanze biraza ari mu munyu mukeya cyangwa testing ukuri kurusha uwawe oya ariko nabyo biba bikenewe ngewe mba mbishaka ngo bigire ngo nyine mbese ese urimo uravuga wowe gusa ngo urashaka ibyo ushaka nta mpamvu yabyo bimaze biramara iki gute nta mpamvu biramara iki nyine byamara iki uzagire ku muntu uza ntibintebe n'ubukwe ewe ufuye urimo hapfa urabizi ko nkunda wiga nta nubwo wavuga ati fata ibi bihumbi 30 ngende ushakemo wiga nziza nanjye azajya avuga ati mfite umugabo wanguriye wiga irenze kuri twe dore hari abana b'abambare ibihumbi 300 by'amanyakenya ese reka mbabaze ariko iyo kompetisiyo yo mu mutwe ya nyuma wo muri mwenyine umwongere n'urugero ntibikomutarande se ngewe obviyasi se reka mbabaze si byo iyo wiga wayambara ukaryama wayambara ukaryama ntayambara nkajya ujyama nyine ndetse ntabwo ujya ubona abakomeka zimara n'icyumweru cyose gusa nicyeza reka ari nk'abakomeka iyo wiga urambara uryame cyangwa urambara wirate ufotore usohoke bakubone ko wambara wigenze none se wowe niba utakwifuza ko ari uko abantu bari kubona ko umugore wawe warenze arenze arenga se kubera iki kigo wiga iyo ahise ku mutwe si bajya kuvuga bakavuga ati ngo sikaranga afite ibiceri
Ibyo se bivuze. Umugore we yambara. Ibyo bivuze iki? Sinshobora no kugura ibyo bintu byose twaza tukaburaga. Ntibyashoboka. Ntibyashoboka. Noneho njye mvuga ngo ni urugero niba ari n'ibihumbi 300 nari nsigaranye byo gukoresha, urumva? Ndabiguhaye ngo ugure wige tuburare. Nuko umutwe. Ntabwo ari uko. Kubera ko hari igihe ubwo nayo afite atari ukuvuga ngo twaburare. Ufite narenga ariko kubera icyo utampaho. Kubera icyo utakwibona nk'ukwezi kumwe umeze ibyo bintu. Tutanabeshye nubwo hari ijana na 50 umuntu afite ako kanya kuvuga ngo nari ukwezi gusa akoresha. Uvugishije ukuri warangurira ishakoshi iri hejuru y'ibihumbi 500. Yikoreye. Iri twari mike. Ihenze nyine abantu bazajya babona ko mfite ishakoshi ihenze. Ibyo hari uwabona wambaye ipantaro irenze imbibi. Nari bwambaye ishati irenze imbibi. Wari bwabibone. Ese bebo wari umugabo. Zaniyogoshesha. Aha. Hariho kinyozi z'amafaranga 1000 nangahe. Wari bwabona irenze ya mbesa. Hari n'abajya no mu ya 50. Wari bwabona irimo arenza. Ndi kukubaza. None se wowe kubera iki ugiye urese igizo za 50 ukagiriya wishyura 250. 250 njyewe. Ni tuso. Nawe impamvu njyanjyayo ni ukubera gusa. Nta munsi wayishyura turi kumwe kuri kumwe ngo tuso. Ijana na 50 njyewe. Njyuyu. 250. Kirese banteye na narantuza n'akantu. 250 se babyaye reka reka. Ukwere. Wishinze. Reka ko ujya kumbwira bebe njye nanjye mbongere kuba mu buzima bwiza. Yambara amawiga arenze, urumva ngira amashakoshi arenze, imyenda irenze, uzajya unsohokana nk'abandi. Ntabwo ari uguhora mu nzu maze gutukura. Abantu ndabonye muri makomenti y'abavide bacu basigaye bavuga ngo ngo naratukuye, ngo nabaye inzobe. Gutukura ni ikibazo? Umuntu ukaraba inzobe. Si ukubona ko biva muri ino nzu yawe se njyandeba hanze ndagira habaye iki? Ko ndakubaza, urashaka usohoke hanze? Ubigikara nk'abandi ba Sudani. Iyo nkibaye se. Wagumye mu nzu. Nanjye se nsohoke nzi n'inama z'abasohoka zibara. Abasohotse bazanye iki? Abasohotse bazanye iki? Ariko umuntu. Ntabwo wavuga ati basi reka ngusohokane ahantu harenze. Umuntu ariko mubaze. Umuntu yagenda agafata amafaranga yiwe akayatanga. Urumva? Akirirwa yamiriza mu kabari cyangwa abyina akagira gute agasinda akamera ku mutwe ibiki byose. Yewe mbwiye kujya gusinda cyangwa kumeneka imitwe. Ese gusohoka iyo usohotse ujya gukora iki? Wowe ujya ujya gusinda. Ngira ngo asohoke. Wari bwasohoka nikere iyo nsohotse mu muryango w'inzu. Wari bwasohoka n'ahandi hantu. Nawe twasohoka ni twarariye turataha. Kurya kurya. Nawe se uvuga ngo nuko byari ngombwa yuko ndabanza. Hehe, muri iki? Njye nawe najyaye mu kihe? None ntiwansohokane. Njye nabwo nagusohokane muri kera. Wari wansohokane se ahubwo? None se mujyane. Kari bya bintu ujya usanga hari hirya nk'ahantu muri kure mukaba mwagenda muri hoteli mukarya. Birenze ibyo ni ibi. Hari umunsi umwe wakambwiye ati tugende ngo usohokane. Kugira iki kibazo? Unsohokane ahantu harenze nyine. Kugira gute se? Kugira gute? Eh. Abandi se wasohokana kugira gute? Abandi se ni abandi. Ni birande bawe. Icyo mubaza ubwo ariko ujye utumira nk'abantu bakuru ngo yansobanurire impamvu ahantu wahajya. Then numva ko ari impamvu nyine yumvikana umuntu arizoninga bwa toki n'umuntu ese ni umwe kumuha impamvu? Eh. Iyo umugore wawe asa neza si wowe wishimye? Njye nishimye. Njye nishimye. Noneho iyo uri kumbona n'ibisuko ntazi abandi bari kwambara amawigi ibihumbi 100 angahe uba wumva wishimye. Reka nkubwire akanya nkubona n'umusatsi nyine bya bindi kabisa bimwe bibi ntibyanshimisha. Ariko nanone ntibyanshimisha ngo kubera ko ari ukubona ngo umeze nabi nye. Iyo ubonye abantu barakubona ko bakubona kose obviously uko wowe ubusa gutya arabashyize byinshi by'amafaranga ari ahenze cyane kurusha ibyo. Ariko nanone hari na benshi nanone bari munsi y'ibyo ngibyo bashyizeho. Urumva? Biratandukanye. Rero umuntu agenda kuri kashyamba. Ibihumbi bibiri utarenze aho ngaho hari abambara amawigi ibihumbi 100 angahe? Ko ari abagasokoza agashya mu kagikotori afite ankombe. Aragasokoza. Ntacyo ushaka kongereranya nabo? Njye se kukonjya mikoro ndusha iki? Ega wari umugabo nawe. Nawe uri umugore. Njye rwose mba mbona wari ubuzima nkazi. Eh? Uzuje he? Nzuje he nyine ugomba kwisubiraho. Sisi ndi utuka. Ukazajya ungurira amawigi.
bikumva sekamubaza ukagerageza amashakoshi meza sinagara kugenda ngo ubonye kare ya kasense ugahita ukanzanira aho naho kasense iri mwana akaza kaboneka umuntu umuntu akwiye kugenda mu muhanda gusa ari focus nushaka kubaka ikintu runaka nushaka kujya ku kintu runaka ni ibyo nyine mu mutwe apana kwiba moto araca hirya cyakoze ngo namenye ngo sakame iki n'iki n'iki ikintu cyonyine umuntu agwa mu mugabo ngo aciye ku ruhande baraguze keretse ari umwana azaniye cyangwa wenda bivuga ngo icyo kurya imbuto ibikibye ni ibintu ubasha gutacaho uri umuntu w'umugabo utumutazaye mu mwana urabona hari umwana ufite ntabarwa ngo wese ntabarya imbuto nazi ndiki none ibyo ni ibyangombwa sasa iyo byaba kuko ntubibura ibyo ni ibintu byo ku buzima nawe wifuga ngo utanga ubusa umusatsi uriho ndasa nabi sibyo zavuga ngo ni umwenda usa mubi umwenda mubi nusa nabi utameshe mbese umwenda utameshe ntucitse n'ibindi byose babisaba nawe rero umwenda ari wose ishakoshi ari yose idacitse nibyo bijya bituma mbona ko ndi mu buzima butari ubwanjye ubwo wese waba usize sindabona ushize iyo nari gushaka n'umugabo uzagiye nkorera ibyo bintu nari gushaka n'umugore uzajya unkorera ibyo bintu akampa ibyo nifuza nawe wowe mba ndi kubikubwira nkabona sinzi ibyo rimo nta n'ibyo witayeho ni umutwe wose reba inzara abandi baba bashyizeho za clinics z'ibihumbi bine bitanu urikumva njyewe naheza aho hamwe ahubwo se nizo ngizo sinyana kubwira ibintu urabona atari birebire ngaho nyumvira ngo izi nzara ni ndende izi nzara ni ndende ubona abandi izo bashyiraho wari wazibona n'izi nzishyiraho kubera ngo bari kongera ko ntabwo ari ubuzima bwanjye rwose ariko murumva wowe ushaka kwigira shimureta neza shimureta se kubera iki none se ko n'ibyo bintu byose ushaka ari ibintu by'ibikabyo birenze n'iki wa shimureta ese si byo kora se bigize ubu nyumuseri yamushira urambwiye izina ry'umuntu kumbwira ngo inzara uba usavuga gute ni urugero ari nawe ubwawe ngira ngo ntiwapfa kwisiga ahantu uriciye isebe sibyo kwandika muri telefone ni ukubanza kugira ikiganza udutoki gusoma bivuze ngo ntabwo wakwandika nk'ibintu bisanzwe kubera urumva kubera iki ubuse ni urugero ari nk'umwana urimo urasiga amavuta urambwira ngo izi nzara uzihe ubu ntabwo nk'uko wowe ntabwo wabaga inkoko n'inzara wifashe guhita njyaho reka twumve nimba zikwica none se urabona reka shaka twumve nimba zikwica ubu zirakwica ziri nyine haragaragara ko haciye ikintu ariko ntabwo zakubabaza ubu izi ni inzara zababaza toka pane mbese n'izigi n'izigi utabeshye n'izigi izi nzara n'izigi nizo gutuma nsa neza kase niyo nzara ngenge rero no kuzajya nshyiraho nka za zindi zabaziya mashadimu yego bwaragiye bwaragutse ya hose sibyo akongera ubusereye bwashize ubusereye bwashize ubusereye sundi bwarubwiye kapra uzi mbwira ibintu nka mwaka ndetse na ry'imana bwasimbutse umunsi bwasimbutse kubera icyo wiharaje ko nyishyura franc zose kubera iki ibyo bintu byiharaje ndi kuba serie kamereri ni ugushaka kubana seri warangiza ukazana ibintu bya shumureta ukareka guseka ibintu noneho ibintu prank urimo urazana ni prank nyine wumva ko no mu buzima busanzwe nyine igihe ibintu muba mushaka ntabwo ari twese tuba tubishaka ntumbeshere ibyo byose navuze wari wumva mvuga sitori y'ishakoshi wari wumva mvuga sitori y'amawiga y'amawuta aho wigura zifana
Ubutaha nzayahisha, noneho nzamuzanira Frank, atazigera yibagirwa.